tubaye ikaze bakunzi ba Connection TV. Njye wa ikaze ni gentil star no muhungu wanyu muramenyereye. Nona ntago ndi njyenyine, ndi kumwe na kapiteni w'ikipe y'igihugu Amavubi, akaba na kapiteni w'ikipe ya AS Kigali Haruna Niyonzima. Mu muzi ku mazina menshi abatamuzi bamuzi nka fundi wa soka n'ibindi byinshi cyane nka Fabregas n'ibindi bindi. Ahanga mutubona turi Kicukiro, turi mu karere ka Kicukiro, ngo mutubona nyine turi Rwandex n'ahantu twa Bugaro berekana imipira n'ibindi bintu byinshi. Niyo mpamvu duhauriye na kapiteni, twagira ngo tumufatirane kuri kano kanya gato yaduhaye. Kapiteni, tugaha ikaze kuri Connection TV. Ya murakoze cyane, murakoze cyane, ndabishime. Connection TV ntago ari iri limite hano mu Rwanda gusa, ni mpuzamahanga, iri muri Amerika, i Burayi, niyo muri Aziya, ahantu hose abantu baradukurikira. Kapiteni, abantu bamaze iminsi bavuga bati se ko kapiteni tuba tubona ntakinishwa, ntakina mu ikipe y'igihugu, muri AS Kigali akina rimwe na rimwe, wenda twebwe tuba tubizi nk'abantu bari hano bari lokale, kuko uba uri mu mvune kubera tuganira n'abatoza cyangwa se n'abayobozi bo mu makipe yanyu. Watangira wenda ubibwira mu buryo burambuye n'impamvu batakikubona muri ino minsi cyane ugaragara. Mbo actually njye nitwa Niyonzima Haruna, nk'uko mwabivuze ndi umukinnyi wa AS Kigali, nkaba ndi na kapiteni wabo, navuga ko ndi n'umukinnyi w'Amavubi ndetse nkaba na kapiteni wabo. Iyo uvuze Amavubi bien sûr abantu bumva icyo ari cyo. Icyo navuga ni uko ntabwo umukinnyi akina match zose. Shobora kuba mfite ikibazo cy'imvune, mfite ikibazo cya famiye cyangwa se ari n'uburyo bw'umutoza, ariko njyewe icyo navuga ni uko mpari kandi urebye ni nka match muri club yanjye imwe cyangwa ebyiri ntakinnye, bitewe n'impamvu wenda zitandukanye. Naho kuba nari ntagaragara cyane muri ekipe national, ibyo nabyo ntabwo ari impamvu zanjye, ni impamvu z'umutoza. Murabizi ko afite n'uburyo bwo kuba arimo arapima abakinnyi benshi batoya mu buryo bwo kugira ngo n'ubundi iyo improvement iweho mu kipe y'igihugu. So ariko ku bwanjye ndahari nk'uko natangiye mbivuga, nta n'ikibazo mfitanye n'umuntu. Kapiteni, wenda abantu bose barakuzi hano mu gihugu cyangwa se n'abari iyo hirya y'igihugu, ariko kapiteni uvuzweho gusezera mu Mavubi mu ikipe y'igihugu, byagenze gute? Ni iyihe mpamvu abenshi baba bavuga yuko wenda nuko ikipe y'igihugu idatanga umusaruro bitagera kure cyangwa se ngo ujye mu marushanwa nyafurika? Ni ikihe kibazo cyatumye wenda n'ubwa mbere ugiye kuvuga iyi nkuru kuri Connection TV? Ni ikihe kibazo cyangwa se ni iyihe mbogamizi cyangwa se ni iki cyatumye usezera mu kipe y'igihugu ariko nyuma waragarutse? Ni ikihe kintu cyatumye wenda usezera mu kipe y'igihugu? Aho ngaho ndabanza wenda nkukosore. Yego. Ntabwo njye nigeze nsezera mu kipe y'igihugu. Kudahamagarwa ni etape imwe, no guhamagarwa ni indi etape. Narabivuze cyane, wenda uyu munsi nibwo bwa mbere ngiye kubivuga kuri Connection TV. Njyewe ndi umunyarwanda, ntabwo nifuriza igihugu cyanjye ibibi. Igihe cyose nifuriza igihugu cyanjye ibyiza, kuko nanjye ibyo ngezeho ntabwo ari ukubera ari njyewe, ni sapoti nakuye mu gihugu, ni sapoti u Rwanda rwampaye. Umuntu ashobora kugira ububasha ariko ntabashe kubona iyo support. So ku bwanjye rero naranabivuze uburyo natangiye njyewe umupira w'amaguru, nta muntu nigeze ngisha inama. Ni nk'uko ninjya no gusezera umupira w'amaguru ntawe nzagisha inama, ndetse nta n'ubwo nzasezera umupira w'amaguru kubera ko abantu babishaka, ntabwo nzabisezera kubera ko mbona ari ngombwa cyangwa mbona nakibishoboye. Ikindi navuga ibintu bigendanye na ekipe nasiyonali, ushobora no kumara imyaka icumi bataguhamagara ariko once bakaguhamagara, ariko mu buryo bwo gusezera ntabwo nifuza kuzasezera nk'uko abantu babitekereza. Ninjiye muri ekipe nasiyonali n'icyubahiro, bampa icyizere, ngomba no kuzava muri ekipe nasiyonali mu cyubahiro. So mu gihe rero ntarashira iretire yanjye iri official hanze, haranakora n'ibyo nifuza gukora imbere ya Abanyarwanda still
ndacyari umukinnyi w'ikipe y'igihugu ndetse mbizi neza anytime bashobora kubona ko hari icyo nshoboye bampamagara ariko n'igihe cyose batamamagaye still niyumva nk'umukinnyi w'ikipe y'igihugu kuko muramba sengera hari n'abakinnyi benshi n'inshuti zanjye iyo bafite match turaganira ibyo mbona biri ngombwa nkabibagiraho inama so ndumva ari ibyo nabivugaho Haruna tukuzi kera ukiri umwana wenda uva muri za marine wenda wakwibutsa abafana bawe cyangwa se abanyarwanda ni ryari wavuye muri sinibuka nimba ari marine cyangwa itensera ariko ndibaza ari marine kugera uza muri Lyon Sport ukajya muri APR kugera mu Mavubi nibiye byiza utazibagirwa muri izo parcours zawe kugeza ubwo nyine abantu bazajya bavuga bati Haruna arashoboye urabizi ko nyine muri societe abantu bavuga bati no muntu yageze ibihe byiza ariko muri kino gihe nyine agiye hasi wenda waduhereza ikiganiro ku rugendo rwawe muri football hano mu Rwanda kugeza uvuye hano mu Rwanda ukajya muri Yanga za Simba kugeza ubwo abatanzania bazajya bavuga bati ule fundi wa soka njewe ari kintu ntaje nemeranya n'abantu yego kwanza twe turi aba sportif yego twe turi ibintu tubireba bitandukanye n'abafana yego icyo nzi njewe neza nuko umupira nkiwushoboye yego cyo ni cyambere icya kabiri etape nagize mu buzima bwanjye bw'umupira ndagushimira Imana yego kuko ahantu hose nakinye umupira alhamdulillah byari bimeze neza amina amina urumva yaba mva muri Intercell nza muri Rio Sport njya muri APR njya muri Yanga njya muri Simba ngaruka mu Rwanda muri AS Kigali subira muri Yanga byari byiza gusa nagize akabazo gatoya muri Simba niki ariko it's a part of the game nongera ngaruka mu bihe byanjye nongera nsubira muri Yanga uyu munsi ndi muri AS Kigali kandi nkeka ko buri wese abona ko ntabwo nyifasha njye nyine ariko ku ruhare rwanjye ngerageza gukora ibishobora kuyifasha yego naho ibindi byose abantu baba bavuga nago nyambiha agaciro kuko njya nkunda kukavuga ko kantu naba Muhammadi naba Yesu nabande baje kwigisha ijambo ry'Imana ntago ariko abantu bose babemeye yego njye w'icyo ndeba nicyo nkorera ekipe yanjye cyo nkorera umuryango wanjye ndetse n'icyo mfasha igihugu cyanjye kuko nkiyo winjiye muri Tanzania kavuga izina Niyonzima bakubwira ko uwari umunyarwanda so nabo ari ishema ryanjye bugiti cyanjye nge nyine ni ishema ry'igihugu cyanjye muri rusange yego akaba ariyo mpamvu navuga ko urugendo rwanjye rwose nagize in my life mu mupira w'amaguru ndarushimira Imana nta nahantu nyinenga Haruna uravuze ngo iyo uri muri Tanzania cyangwa se n'umunyarwanda wese ugiye muri Tanzania hari ntago nce mu ijambo wenda wowe cyangwa se mu kiganiro turi kugirana hari umunyarwanda wambwiye ati wenda njye nageze ku kibuga cy'indege nta n'umuntu n'umwe nzi muri Tanzania ndavuga ni njye nzi Haruna abashinzwe umutekano cyangwa se n'abandi bantu bari ku kibuga cy'indege bangeza kuri Haruna kugira ngo andirecting ahandi hantu Haruna ubona n'iki kintu kibura kugira ngo abakinnyi b'abanyarwanda nk'uko mwubatse kariyeri nk'uko wowe ba Jimmy Gatete cyangwa se ba Olivier Karekezi mwagiye ububona n'iki kintu kibura kugira ngo abanyarwanda cyangwa abakinnyi b'abanyarwanda bongere bazamuke bagere nk'aho mwageze musohokera igihugu cyangwa se ubona n'iki kintu kibura kugira ngo nyine bagoma hano ari abarokari mbonye ndakeka nta kintu cyatari kibura tara turazifite ikintu cy'ambere n'ukwiyaminiya yego ubundi bakabyishiramo ikindi bakanamva ko ibyo bintu bibabikeneye buriya ntibazakubeshe uyu munsi umuntu ashaka kuguhana miliyari ariko iyo utazi icyo ushaka utazi ibyo ushaka kugeraho birakugora so ikintu cya mbere ni ambition kumva ngo njyewe nubwo ndi muri AS Kigali ejo nkeneye kujya muri Barcelona ejo nkeneye kujya muri Manchester izo ni ingero ntoya wenda nguhaye abantu bashaka kuvuga uturana umusazi ariko muri football ibintu byose birashoboka ni ambition gusa umuntu yiha nkanje wenda mbahe urugero ndabyibuka mva muri APR ntabwo ari ko APR yari mfasha nabi APR yamagaburi kimwe cyose APR yamfashe neza even no muri Rio Sport nabayemo neza ariko hari ambisiyo zanjye nari mfite niba uyu munsi ushobora gukina muri Rio Sport nkaba titulaire nkava muri Rio Sport nkajya muri APR nkaba titulaire so nuwango iyo championa ndayi maintenance nkeneye indi challenge
niyo mpamvu navuye hano njya muri Yanga atari uko mbayeho nabi mu gihugu cyanjye atari uko mbayeho muri club yanjye nabi apana ni ambisi umuntu agenda yiha na dreams umuntu abafite kugira ngo nubundi agere kuri bya bindi agomba kugeraho niyo mpamvu mvuga ngo gusohoka ni ikintu kimwe ariko no kumenya icyo ugiye gukora ni ikindi kintu akaba ari nacyo kintu rimwe na rimwe gikunda kugora abantu kuko ushaka kubona amahirwe buri wese yabona amahirwe ariko uburyo uyakoresha nicyo kibari ikibazo naho ibindi byose it's easy none Haruna hari abantu benshi bavuga bati kubera icyo umuryango wa Haruna cyangwa se kubera iki mu bantu abanyarwanda benshi bazi yuko ku Gisenyi cyangwa se bahitamo wa Brezilie bazi ko ari bava abafutbaleri benshi ariko Gisenyi ni nini cyangwa se Rubavu ni nini ariko kubera iki mu muryango wo kwa Siwa Abdul kwa Haruna Niyonzima kubera iki ari bava abafutbaleri benshi bigenda gute niriya banga nyine mufite mu muryango wanyu kuburyo nabagukomokaho cyangwa se nawe bereba tonto cyangwa se nabandi bana bazagukomokaho bazabafutbaleri harindi banga ni igeno ry'Uwiteka niko nabivuga kuko twebwe nago turi aba jene cyane kurusha abandi nta nubwo ariko tuzi n'umupira cyane kurusha abandi ahubwo ni yampano Uwiteka araduhisemo aravuga utereka abantu bantu mbaho Imana so nicyo navuga nawe mvuze ngo wenda turusha abandi bantu umupira cyangwa twakoze entraînement nyinshi kurusha abandi naba mbeshe Onja. Hama Haruna muri benshi muri famiye yawe bakina umupira wenda n'ubu turi mu gikombe cy'isi rwose waduhaye umwanya turanakwishimiye kuba waduhaye kano kanya gakeya kugira ngo tuvugane ko hari imipira myinshi iri mu gikombe cy'isi Haruna iyo urebye muri famiye yanyu ubona hari wowe hari murumuna wawe muhajiri hari ba jihadi hari na ari nabandi bana bakiri batoye basajati yego ubona parmi muri mwebwe ubona ari ndi muntu uvuga ngo uno muntu niwe muntu urusha abandi muri mu mpira wa maguru ubona ari ndi muntu uhanga kurusha abandi mbo icyo navuga nka buri wese ni umuhanga yego bitewe n'icyo Imana yamuhaye gukora yego hari aba dribbler arabazi gutsinda yego arabihuta n'abatihuta ariko nta nubwo duhuje imyanya yego so niyo mpamvu ngubwira ngo buri wese afite talaye yego gusa bose nabahanga none ahanga mwese ndahamya ko nkuko umuntu avuga ngo yambaye urukweto aho urushinguye ubwo ndabivuga nkurikije yuko Sibo Abdul ariwe n'umfura yanyu muri famiye muri ruhago ni ijambo rimwe wabwira wenda nka mukuru wawe Sibo Abdul kano kanya wamubwira iki bo ndamushimira kandi musabira amahoro y'Imana kuko aho ngewe nageze yabigize mu ruhare nejo unaganije muhajiri yakubira ko nawaho yageze nabigize mu ruhare ariko ibyo byose nuko byahereye kuri mukuru wacu so ari umukinnyi mwiza ari umukinnyi ufite discipline wenda unayiturusha niko nabivuga ariko nta wigeze acika intege kuko urabizi indi byara mweru na muhima nta n'umuntu uri perfect uyafite ibi ariko yatubaye hafi ari ngombwa yatugiraga inama atari ngombwa nyine urumva natwe tugakora life yacu ariko urugendo rurerure yarugizemo uruhare rukomeye cyane kaba ariyo mpamvu mushimira kandi musabira amahoro y'Imana hari atuye Allah azakomeze kumurinda natwe turacyari kumwe nawe kandi tuzakomeza kuba hamwe nawe wenda Haruna tukana ku musozo kuri kino kiganiro cyacu wakiniye amakipe menshi ariko ngiye kuvuga wenda kumwihariko hano mu Rwanda wakiniye Rayon Sports ukinira APR FC Haruna none ahangaha uri ukina na Etincelles ariko none ahangaha ubwo nuko narimvuze amakipe abiri manini na Etincelles ni nini mu mateka of course yego ni nini mu mateka yes ubwo navugaga hagati ya APR FC cyangwa se Rayon Sports Haruna none ahangaha Rayon Sports cyangwa se APR FC ikipe imwe muri izo ngizo uguhamagaye ninde witaba karame imbere zose ngomba kuzitaba kuko zose ndazuba of course Rayon Sports nayo bayemegeye gito APR nayo nyibamikeye kirekire ariko buri cyo gihe
gifite icyo cyansigiye niyo mpamvu muri wese mwubaha bitewe n'uburyo n'uburyo mufata yego none Haruna nubuye butumwa wenda wahereza hari abana benshi even nanjye nakuze nkwireferaho narakinye ariko kubera ko imvune zaranyishe nagize amayinjari yo mu mavi ako mvuga ngo nzakura karekezi n'uyu wacu igikondo kandi niwe wakuze umusimbura muri APR hama nuwe butumwa cyangwa ni ye message wagenera wenda abana cyangwa se abandi nyine nk'urubyiruko rukura ruvuga ngo tugomba gukina ariko tugendeye kuri Haruna kubeko iyo wabaye kapiteni w'ikipe y'igihugu ubufite inshingano nyinshi nuwe butumwa wahereza abanyarwanda kubijyanye n'abana bazakuzamukiraho cyangwa se nahazaza y'ikipe y'igihugu ukurikije nuko nguko bibona kuko abanyarwanda ntago bishimye nimba amakipe mwari mu gikombe cy'isi handi mu gikombe cy'Afrika we ni kiye kintu cyangwa se ni promesse n'ubutumwa na promesse natanga uko sindi imana ariko icyo navuga ego niba ukora umurimo ugomba kuwukunda kandi ukawubaha yego ukanabana neza nabo mu gukorana yego na ibindi byose ndakeka ni imyitozo buriya football ni imyitozo football ni nukumva ndetse no kumvira natwe ntago ariko wenda ibyo tugezeho rwa igihugu kiduha ako gaciro ukambara blancer y'igihugu ntabwo ari ibintu byoroshye nge naratembeye ndabizi ibintu by'agaciro cyane ariko ntabwo ari kubera ko ari ngiye Haruna ntabwo ari kubera ko ndi mwiza cyane natangiye mbivuga ni ubushake nashize mu kazi kanjye ni icyubahiro nashize mu kazi kanjye ni umubano nabanye n'abantu ndetse nukumvira nagize muri ka kazi kanjye no kubikunda ndetse no kubyubaha icyanyuma no gusenga Imana ni gusenga Imana none Haruna ubu uri muri AS Kigali hari amakipe menshi wenda gushaka hano muri Afrika cyangwa se hirya Afrika ha mu Burayi na Asia bihagaze gute amakipe arahari yanshaka ariko ntago afa nawe bafite nyine kibazo cyo kuvuga se kapiteni wacu yavuye muri Yanga cyangwa muri Simba ubu ngo bimeze bite no ngewe uko nteye ndakeka nk'abantu bankurikirana barabizi yego ntabwo njya n'imana amakuru yego ariko nta nubwo njya ntanga amakuru ataraba impamo yego gusa hari ibyo ngewe nemera amakuru yanjye yamaze kumera neza ibintu byanjye bimaze kugenda neza yego abanyarwanda ndabatangariza yego gusa ibyo biriho ariko insha Allah ku bushobozi bw'imana nibigenda neza nzababwira none Haruna ni kibazo cyanyuma Haruna avuga ati match turi hano ariko harimo match y'igikombe cy'isi ni iyo ekipe ubona uhereza hari amakipe menshi ari mu gikombe cy'isi ni iyo ekipe ubona uhereza amahirwe yo kwegukana kino gikombe cy'isi ko mbona kiri gutungurana muri no minsi yewe mfana Brazil ni ekipe yonyine shobora guhereza ayo mahirwe Haruna turagushimiye ku kiganiro duhaye kandi n'ikindi gihe twifuza kuzakubona nibaza ko abakunzi ba Connection TV cyangwa se n'abanyarwanda bazakubona ibiganiro cyangwa ibibazo bibaza kuri no televiziyo bazakubona nta kibazo cyane urakoze cyane iyi ni Connection TV twari turi hano Kicukiro turimo tuganira n'umukinnyi w'ikipe y'igihugu Amavubi akabona kapiteni wayo akabona kapiteni wa AS Kigali turi mu gikombe cy'isi turi kureba imikino itandukanye y'amakipe atandukanye mukomeze mukunde Connection TV mukore subscribe mukore share like muduheze na comment ziri negative cyangwa ziri positive ngewe ndi gentil star umuhungu wanyu behind the camera hari Stizo Simeo muhumuza nge namwe nakagaruka ciao.